Data yangize kabona, none byaranyokamye. None n'uwandemye ubanza yanyibagiwe. Isubiriza igihe Imana we, isubiriza igihe we. Cyanjye nanjye byaziye igihe tu. Imana yaravuze ngo igiye kumpembura ku buryo nzajya nkahaga. Najyaga numva ntashobora kurya imvange ngo nyihage ibirayi. Isubiriza igihe. Agavu jya kangahe ku munsi? Nyine kubera mwambwiye ngo ntabwo ibiryo byasigaye sinkagire ikindi bimaze, njye mbimena mu kimoteri nzajya ntwirira. Ubu ndi umuntu urenzwe bingana iki wo kumena ibintu. We nta soni. Ntabwo mbegamo amazi ejo n'ubundi ko bitekwa nta mazi. Ahubwo ntabwo umbaza noneho Imana isigaye insubiriza mu gihe, nibyo naririmbaga. Ubu nizanyira ukuntu ndi bujye kuzana amazi yo kunywa mu nzu, none urayanzaniye hafi kansomeza. Mama Jean, ni amahoro ariko nizere ko atari ibyo guteye umwaku. Mereza hano, fata ibiryo ujya kumera hano mu kijerekani, gira vuba, jya kumera hariya. Hari ibyo nanze. Mereza hano. Washakira kumena ibi. Rekura hano. Aho babuja uzi abantu baba bashonje ukuntu ari benshi. Imana ibi bintu izabiguhora. Akira uzifashe, nta n'isoni. Mabuja, ndeba ari ibibazo ra, ariko si umuca umuntu mabuja. Ako mabuja, ni ukuri hari abantu baba bashonje cyane. Baramaze. Niyo mpamvu tuba tutagomba kumena ibiryo pe, ni ukuri. Sha reka nkubwire, uretse muri iyi minsi turaje tuzabonana. Ukuntu byari biryoshye se mabuja? Turaje tuzabonana. Uramemukiye se mabuja? Uruhugu ufashe ibiryo ukabimena, hari abantu baba bashonje koko, imfubyi cyangwa abatagira kirengera baba birirwa bagenda mu muhanda bararabishe. Ubu koko mana wewe mabuja, ikintu ntazakora ntabwo nzamena ibiryo pe. Njye sinzamena ibiryo, hari abashonje benshi. Navuye mu cyaro nkunga inzara, ubu rero iminsi ingahe maze aha ngaha aba ariyo ituma nangira kurengwa mena ibiryo, naho kubimenamo amazi. None n'ubundi ko mbitekesha amazi, wose yari ifiriti ngo biragenda. Akameta nicapira akazi. Ubu ndabizi mu kanya ugiye no kuza, noneho nkubitire mu byombo isabune se, noneho isabunera aho, noneho nzahata umutwe. Ako nta kintu bimbwiye, kareka. Ego aka kanya ngeze muri gare. Ego ko mpaye sha natebuke nta kibazo, ko tumwiteguye se kandi ko hajya hasi ko nta kuyoboza. Nta kibazo, ubwo nahagera ndakubwira. Sawa. Ewe natebuke ngabo nawe je kuba aha ngaha. Umva nanjye ubu nicyo gisubizo cyane, ngiye kwihorera ku mbese ibyo data kuko yankoreye byose, ndaje nzabyita uyu mukobwa. Natebuka ze ibyo bantobye bakantobanga ngo ntibanshaka ngo ntibagire iki, ndaje ndabyitura uyu mukobwa. Natebuke gusa. Ko azicuza icyatumye aza kuba hano. Cyo nzi cyo atinze kuhagera gusa ngo arebe natebuke, ndumva yanatinze. Mama mukuru wanjye kuri kwitonganya ko byagenze bite we? Ahubwo se we ko ndeba uri n'umwe ugiye ukubura? Mbe ukubura hariya bya bibabi nyine, umuyaga wari waje, bya bibabi nyine biba byahanutse byavuka. Umugabo wanjye ngo mushiki we ngo araje, hari mushiki we nyine ugiye kuza kuba aha ngaha. Niba ari uburyo bw'akazi, niba ari ubwo kwiga, simba nanabitinzeho cyane. Ngo rero yari kumwe ngo ageze kuri gare araje. Namwe rero natebuke nyine aje kuba hano. Ariko suza yaje kumwe njya gushaka muri miryango data kuko yanyangaga bakanyanga ngo ntibanshaka. Ngo ndi umukene ngo sinize ngo ngize iki. Ngo mushiki we rero araje, mushiki nyine papa w'abana ndaje kuba hano. Nzabimwitura. Hey, nzabimwitura byose, agahinda n'amahoro byose nagize nzabimwitura kandi azabibona. Ku buryo niba nibabimenya bazavuga ati arimo arihorera ku mwana wacu. Nzabimwitura pe, atinze kuhagera. Ibyo bitumye witonganya bigeze hose. Nitonganya bigeze hano. No mu kazi wawe. Ese si kwa musaza bazaba aje hari ikibazo? Aramaze. Ni kwa musaza ahubwo ni ukuza yisanga. Yego ko mwana. Nukuri. Nese ngiye ko ndi hano. Ndi hano kandi papa w'abana yambonye nta n'ikibazo bimutera. Abashaka yanavuga ati mwese mugende tukagenda ngiye nawe bagasigara. Barambabaje bihagije. Ese kubyo bimwitura, ese uriya ko ikibazo ni ababyeyi, ariko uriya mukobwa we numva nta kibazo abifiteho. Nta kibazo pe. No mu kazi wawe, ubu njye numvaga byakomeye witoje nkagira n'ikindi kibazo kibaye. Atinze kuhagera gusa, agahinda banteye, umubabaro banteye, nzamukorera igifuniko n'ibivuza. Ko nzi gusenga kandi nawe arasenga pe, umwana mwiza ndamuzi rega, ndamwibuka kandi rega burya umenye ko kumufata neza ariko kubaka kwawe. Ushobora kwigira gutyo kumugona naza ngo uramutuka aragira gute, ugasanga ruvuyemo da. Ko kuza aha ngaha rwose ego komanda aha ni iwawe, genda ukomeze akazi ndaba mbitekerezaho. Ishyiramo n'akantu rwose wibuke nyine nawe wibaza nyine umva gusenga icyo ari cyo. Ese ubwo numutuka gutyo ugura gusenga gute? Iki se ahubwo? Gusa wamwereye iyihe mbuto? Erega papa w'abana arahaha hano, wowe nta kazi ufite. Reba igihe mama aza nyiri hano ataranandambirwa avuga ati bwira murumuna wawe atahe. None reba ewe komanda, ariko muri mu kazi wawe abana utangiye kumwinuba ataranahagera. Nyine natebuke. Kandi noneho ni kwa musaza we. Nakubwiye ngo kandi urusha n'agaciro se kuba yaza aha ngaha njye ntanataha ahubwo. Siko njye ntanataha. Genda ukomeze akazi ndabitekerezaho neza. Mara bitekerezaho gusa nyine pe. Umva menye ko rwose kumufata neza kuko nawe nicyo kiba cyakoresheje hano. Kuko numufata nabi washiduka wisenye kandi mu bintu utazi. Nabibwira musaza we pe. Nyine genda ukomeze akazi ntari ndabitekerezaho. Abigendeye. Twamuganira. Murangira yangira inama ku bintu byinshi nkanga, ejo bikansoraho nkabibona. Ni umwana w'umukobwa ndamuhora iki? Ari data bukwe kuko ari papa we wanyituye nabi akantu kakantu bakangira iki? Numva nabyitura umwana koko? Oya nanone wa mugani ako kantu. Murumuna wanjye ajya akunda kungira inama nyinshi nkanga kandi ibyo byahanye inyoni. Nshobora mugani kumufata nabi umugabo yabimenya ugasanga ndisenyeye pe, nkaruvamo wa mugani koko. Kanisubireho, Mana mbabarira rwose, umbabarire iki cyaha. Mwana rero kumuhora ibyase rwose pe, Mana mbabarira. Aze yisanga nta kibazo, mufate neza. Ubwo niba mugani byabaye byararangiye, barambabaje byararangiye, reka nere kubyitura umwana. Kuko umwana nta nikosa afite. Ako se ko numva biri kwanga. Mana kiretse ari umpaye imbaraga ariko njye ntago nabishobora pe. Oya ariko umva natebuke ndabimwereka. Oya ndabimva ndaje ndimara umubabaro banteye, agahinda banteye. Oya ndabimwitura rwose ikizaba kibe, nanjye ngomba kwihorera nkimara agahinda n'umujinya n'umubabaro byose. Nanjye nkumva neza neza ko umutima wanjye usigaye usukuye pe, agahinda gashizemo. Ahubwo atinze kuhagera. Ibyo byo kuba umugabo nabimenya se nzamubwiza ukuri kandi waranabizi. Ntabwo nabyemera. Ndumva nta wundi mwanzuro nafata. Umva. Niko kuri, niko ngomba kubigenza pe, nta kundi, ariko umwanzuro ni uwo, nta wundi. Ariko se Mukankusi we, nabwiye ngo ajye kundebera madamu, amume muvugishe ko mukumbuye koko. Ya data we, yamubuze, yamubonye se, yamubura ntiyanambwira kweri. Aba yambwiye nimba yamubuze pe. Ndabizi Mukankusi ni inyangamugayo, cyangwa nawe yafashe imico nk'iya mabuja. Arampamagaye. Yego Mukankusi we, wamumboneye? Ngaho mumpereze. Uraho uraho uraho, kagira impano n'amahoro. Muraho, abana baraho? Yego disi, naho mukecuru duturanye araho? Urabonaga indwara zimumereye nabi, arwaragurika buri kanya. Yawe data we, ariko Imana ishimwe disi. Yego none se umva se andi makuru se? Twa dufaranga nakwereje se icyo twakumariye? Ngo usigaranye 15. Yego ko ahubwo numvaga yuko yashize kera. Ubwo wayakoresheje iki? Ubwo wayakoresheje utera wajyana miliyoni naguhaye. Umva natwe turaho. Nyiri aka gatelefone nako wa mukobwa bita Ribe y'amazi. Harya Ribe uramuzi wowe? Abindi na mabuja ni umukobwa wigirira umutima mwiza nkawe. Asoje kaminuza, ubwo yamaye imyenda, ubu ngubu nsigaye impinduranye. Ama n'agatelefone ngo njye mvugishaho mu rugo numva uko bameze, kuko mabuja yari yarambwiye ngo na telefone ye yaniza, ngo telefone ye ntabwo ari iyo guhamagara inshandazi zo mu cyaro. Mabuja we uramwitiranye, mabuja ntabwo yoroshye. Umva bambwiye papa we, mbona yuko ataba ari uwo musaza, kereka nimba ari uwo nyina akoze, niyo nyina yamutahana hariya. Konzi ko nyina nari inyangamugayo, yari umukecuru utuje mu itorero rwose, ufite n'imirimo mu itorero abantu bahora bashimagiza. Umva nyine umwana arivukira. Umva se nuko disi. None se cya kigurube na n'ubu nta kuntu biragenda. Bibiri byahise bipfa. Yewe data we, ako shaka umutindi yanitse n'iriva kweri kweri. 5 2 birapfa, sigara 3. Ubwo ni ukuvuga ngo kimwe tuzakigurisha tugabana amafaranga, ubundi atwara imwe natwe dutwara iyindi. Ntakunda ariko ntacyo, ubwo niba izo ngizo zarokotse ntacyo, ubu natwe tugiye kuzagira ingurube yacu, ari igihe kizagera ntitwongere kuragirira abandi. Nuko ubu abana bameze neza nta kibazo. Ubu bararwara ugahita wimukira ku kigo nderabuzima, nta byo kurembera mu rugo. Noneho Imana yabigenje ukuntu pe, ubu natwe tusigaye tuba mu bantu bafite mituweli. Imana nta kintu itakoze. Umva se noneho umubwire, uzi ko bosi yajama imyenda n'igikapu cyuzuye. Icyo gikapu yaracyujuje, arambwira ati nacyo kijyana, ahita nyongeza nshyira no ku 30,000. Ubu ngubu ariya nakohereje amezi 3, ngiye kujya noneho nyakohereza mu kwezi kumwe. Ariko ujye wibuka ujye uzigama duke duke. Dore ngewe hano naho nabona nyashyira, mabuja nayaguyeho yatwikana naho naba nayashyize. Ukuntu ameze kandi ngo arasenga, ngo ni umudiyakoni, ngo ni umuperezidante w'abadiyakoni, ngo ni perezidante wa korali. Mbese abakire se ni ukubimika kubera bafite amafaranga, ariko ntabwo ari uko bafite agakiza. Yo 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 yo. Cha. Umva se, noneho kuri ya mafaranga umubwiye usigaranye uzagureho twa rondoni tubiri, imico ibiri, nawe ujye usimburanya, nawe wite nawe uhagararire icyaro sha, nawe bajye babona yuko Imana yaguhinduriye amateka y'ubu yifije. Yego nyine uzaguremo imico ibiri, ubundi ugende ugure n'utundi dupira tubiri uzajya ukenyezaho, ugure n'utubodaboda twiza nk'utwa bibiri. Sawa, reka nkureke, ndumva mabuja asohotse adasanga nihugitse ndi kuri telefone akamerera nabi. Sawa, nsezerera Mukankusi. Ewe umunsubize Mukankusi we. Sawa sawa, Imana iguhe umugisha. Umva uri umunyamugisha, twakugireho umugisha, wandangiye akazi, umuryango wanjye umeze neza. Noneho uzi ukuntu nsigaye ngana, mbwirira madamu ati noneho wagira ngo mwita imanga. Ewana hano ni ukurya ukikura. Bose ejo bundi noneho yatuguriye ibiro 3 by'inyama, ngira ngo bari bukoreshe ubukwe. Mbona nitwe twenyine, nararinda numva itangiye gushishuka. Mukankura reka tuyavemo, warakoze gusa kundangira akazi keza. Sawa sawa. Niwe nikanze mwa niko reba nagahishe kure mabuja amenye ko ngafite yahita agata muri wese. None se wari uri mu duki? Yewe ndi kongera kuzinga imyenda, nateye ipasi nibagirwa kuyizinga. Yaniryamiye. Imana ishimwe. Yaryamye. Reka. Nimba urasasa amabero cyanze kubwira uhagaze. Nyine hitamo kimwe. Ndicara. Ako yaryamye se. Kuvugisha ni. Fura umuntu nawe amaze kuvugira. Mama w'abana niwe umaze kuvugisha. Akashanye ni mu cyaro nari. Akashanye nawe umutinda ndetse nibashaka. Iki se kandi? Yagenze gute? Nakubwiraga bandagije. Cyageze 5 2 2 2 3. Yewe yakomana mbega imyaku. Urumva nyine ibi byose tuzagabana zingahe, imwe indi tuyigurishe tukabona amafaranga. Niko babigenza iyo ari ibiharwa. Kuko tuba tugomba kugabana tukaringaniza. Ngo iki se mu madamu abana se kwe ko bameze neza basi. Umva se. Sinavuga ngo mfite umudamu udasesagura. Ya mafaranga aramwohereje. Uzi n'ibibazo byose yari afite. Kwasigara ngo 15,000 byose. Watu nitwo sinanatumuhaye kuko ntise ko boss yari yamaye imyenda. Nawe wari wamaye imyenda n'agatelefone. Birancitse. Oya nako ntabwo wayimaye. Ayo atwumvisha ahita atwika. Urumva? Cyo gukora. Nanjye mpise mukorera akantu. Agasurprise. Mpise mukora surprise. Mpise mubwira ni noneho uzajye ku isoko ugure London imico ibiri itandukanye nyine, agenda akatisha hamwe umwe noneho ahita agura n'udutisheti tubiri, ahita agura n'akantu k'akabodaboda mu cyaro. Nabonye utubodaboda tuba tumeze nk'udukamambiri tw'abamama bambara neza neza, ukagira ngo hari n'utundi tuba tumeze nka za nkweto za kera bita agacipusi. Nawe ajya gusenga nk'abandi bagore b'abasirimu. Ndakubwiye ngo mfite umugore. Sinakubwiye ngo mfite umugore ugira imibare. Nizajya muha biriya 30,000 bya buri kwezi, nzasanga neza neza noneho yaraguze isambu mu cyaro yarabimuye. Abana bo byaba byakunda yabitayeho, nawe undi wari urwaye yaramuvuje, yarabibabwira ati ubu ngubu yafashwe n'ibicurane ahita yirukira ku kigo nderabuzima. Mituweli yayiboneye iki, arimo arayibyaza umusaruro. Urumva noneho ewa ikintu kinshimishije ko kiruta ibindi ni ukuntu amubwiye yuko Ikibina twari twaratsemo amafaranga yagiye akubita hirya hino, afurira abantu, agira ati yarakishyuye. Nacyo yarakishyuye. Nta kibazo ubu ngubu, nta kibazo ubu dufite. Umudamu kabisa. Ewana pe. Ntabwo umudamu wazi ubwenge, njyewe njye ikintu mukundira kabisa ni Yewe, imfura ariko kabisa, mubwiza. niwo gusigira urugo rwose kabisa. Imana yarabikoze, umwana w'aba ngo yarakibiriwe, yarakesheje. Yambaye cyicayeho pe. Ni ibyishimo gusa. Ni byiza. Ariko noneho kare mukuru wawe yankoreye agatemba. Ni karera cyangwa ni ejo yasanze arimo dirira twa turyo tuba twasigaye nanze kutumira, yatumenyemo amazi. Oya se. Ubwo rero Nawe n'ubundi naragumye ndirira. Birimo amazi se? Ese n'ubundi bitekeshwa iki? Si amazi? Rwose bikubwira iki ubundi? Ubwo rero ngo yipfaga kuhira. Ubundi narimbira itakira umupfu. Cyagiye twatetse imvange. Yeee, ndabyibutse. Narimbira itakira umupfu, nanjye nariyakiriye. Umva se, reka nkureke mwana, reka nkureke. Nikomereze nicapire akazi, cyo bita gucapa umurimo. Yewe, ubu ngubu ngiye gucapa akazi. Waje mu kazi se kari iyawe? Ariko niba ari ikintu gisigaye kiri mu munezero nkumva nanjye ndakomeye muri njye, ni ukwereka mukuru wawe ko ibyo yamara byose nta kintu Aho bimubwiye. Rwose muri no stress z'ukuntu witereye mu gihe ngewe mbwiye nawe mba natumbye, wowe nta n'uwamenye n'iyo byabereye. Ntabwo birakubaho. Ubundi uteye. Ubundi iyo byakubayeho ukora ikintu bita kuvumirira. Ufata nkaho bitahari. Shida za dunia. Akosa urakazi abaturage. Genda mwana, genda, reka nikomereze utuntu twanjye mereza ntireba. Naribiye muri yaza kwirangije kwibwira. Genda sha.